Belushazari umuhungu wa Nebukadinezari yagiye ku ngoma asimbuye se, nuko agira ubwibone burenze ubwo se Nebukadinezari yigeze kugira ari ku ngoma. Igihe kimwe rero ngo yagize umunsi mukuru, ahamagaza ibikoresho byari byaranyazwe mu nzu y'Imana ngo babimuzanira binyweshe vino ari kumwe n'abagore be n'inshoreke ze n'abagaragu b'1000 yari yatumiye. Barabimuzanira bamusukira vino, atangiye kuyinywaho ngo atumiza n'ibigirwamana ngo babizane kugira ngo babiramye, babisenge, babisingize, babirate, ibyo bagombaga gukora byose mbese babikore. Muri ako kanya ngo yagiye kubona ngo abona ikiganza kiraje giturutse ahantu atazi, cyandika ku rusika amagambo atigeze asobanukirwa, n'abacunnyi be n'abakonikoni be batigeze babasha gusobanura, uretse umugaragu w'Imana Daniyeli niwe wabashije kuyasobanura. Aramubwira ngo ubwami bwawe ubukuweho, ingoma yawe urayinyazwe kubera icyaha cy'ubwibone. Baramubwira ngo uraciwe ku ngoma. Mwene Data, Imana nikurinde icyaha cy'ubwibone mu izina rya Yesu.